mwuka wera w'Imana yambwiye ngo mbabwire ngo mwiyeze ku gatona kanini kuko ngo Imana ifite uko ikora ifite uko igenda mu bahanuzi turimo gukora iki gihe ngo tugerageze kwiyeza mu bavuga butumwa tugerageze kwiyeza mu baririmbyi tugerageze kwiyeza abapasiteri duharanire kwiyeza abadiyakoni duharanire kwiyeza kuko ndikumva imbaraga z'Imana zidasanzwe zigiye kumanukira buri muntu wese wamenye Imana ndikumva ubutabazi bugiye kumanuka ku muntu wizeye Imana mu kuri no mu mwuka ndikumva rebo imbaraga reze shine Imana yeri ndikumva irimo kuvugana nanjye akakanya ngo ntagihe cyo gutindana n'abantu ngo nta n'igihe gifite cyo kugira ngo iranzike ahubwo ngije kuvuga kandi je gusohoza ngo kandi reze mora hey shine ngo ni Imana y'ukuri kandi ni Imana y'urukundo ngo ije mwisi gusobanura ibisobanye ngo kandi je mwisi kunyuranya ibihe buri wese ngo nahagarare ngo dore byaravuzwe cyane abantu banga kumva ngarika iki ni igihe Imana igiye kugaragaza ukuri kwayo Yesu nashimwe amahoro y'Imana nabane namwe nkuko turimo kugenda duhura kuri iki kiganiro kijyanye no kugira ngo tubashe gusobanukirwa ineza y'Imana n'urukundo hagati mu biremwa mwisi niyo mpamvu mbanje gusuhuza abakozi ku murimo ndetse abo twicaranye kuri iyi ntebe yivuga butumwa nsuhuza abakozi bihumure TV ndetse nsuhuza muri rusange abakurikirana iki kiganiro mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu mwebwe mwumva iki kiganiro namwe murimo kumfata mbanje kubasuhuza mu buryo bwa buri wese muri rusange ngarutse imbere yanyu ngira ngo mbabwire impamvu mbabwira ngo abantu mwisi ni bamwe ndetse nibitabona bahaye ni bimwe mbere yuko mbibagezaho reka tubanze dusenge isengesho twiragize uwiteka Imana ihoraho ibihe byose data wa twese wo mwijuru zina ryawe ryubahwe koma yawe yogere hose cyo ushaka gikorwe mu isi nkuko gikorwa mu ijuru fungura ridutunze riduhe none tubabarira ibicumuro byacu nkuko natwe tubabarira ababiducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amen nkuko rero ndimo kubagezaho ibijyanye n'ibyo bitaba impande zose njyewe ntago nifuza ko amadini n'amatorero agira amakimbirane ahubwo ndifuza ko buri wese yabohokera mu itorero rye mu idini rye akabuwejejwe muri ryo umusilamu agahagarara mu busilamu bwe neza umurokore agahagarara mu burokore bwe neza umukatolike nuko umudive nuko ndetse n'abandi muri rusange nkuko amadini agenda atandukana mu isi mu mazina mu mico no mu mvugo no mu nyigisho nge ndabakangurira kubumwe mugirana urukundo buri wese mu itorero rye akabuwejejwe muri ryo mu kugerageza nkuko umuntu mwisi agerageza kuko mwuka wera w'Imana yarambiye ngo ahantu hose hafite umugeni mu basilamu harimo abasilamu beza birinda ibyaha mu barokore nuko mu bakatolike nuko buri wese mu kwemera kwe afite ukuntu agenda yemeramo Imana akayizera kuko ngo Imana tuvuga twese ntago tuzi ukwisa ariko tuyihamiriza ndetse tukayizerera mu mvugo no mu mateka twasanze suko rero idahari ngo Imana irahari kandi irumva irakora kare mu muntu kubwa imbaraga z'Imana ngo twese rero tunyura mu nzira imwe mu kuvuka kwacu kandi twese mu kuvuka kwacu ngo dusanga ha madini n'amatorero ndetse n'amoko mu isi ariko ngo twese tuvuka turi bene Imana ngo umuntu avuka ari mwiza ariko ngo mwisi agenda hindurwa n'iminsi nibihe bitewe n'inzira agenda nyuzwamo zigenda zitandukanye duharanire rero kubabarirana kandi duharanira kubana mu bumwe impamvu ya gatatu twese turemwe mu mubiri upfa ugakurwa mu mwuka uhumeka ngo uyu mubiri rero iyo wakuwe mu mwuka uhumeka hari irindi zina bita wakuwe mu mwuka nkuko bisanzwe
bavuga umuntu wapfuye ndetse abandi bagakoresha izina intumbi abandi bagakoresha amazina agiye atandukanye mu isi mu mvugo zigiye zitandukanye ariko ngo uyu mubiri ugira agaciro ari uko ukiri mu mwuka ngiye wakuwemo uyu mwuka ubikindi kintu nta gaciro kigira hano mu isi niyo mpamvu rero ngo abantu mugomba kwirinda cyane mukiringira kandi mugasenga cyane cyane ngo mu isi harimo abantu basenga abantu bapfuye ngo mbese abantu bapfuye bamarira iki umuntu muzima umuntu muzima agirira umumaro ugihumeka mugenzi we ariko uwapfuye ibikorwa bye biba byarangiye ubwo abantu ngo bajya mu zindi imbaraga bakajya mu yindi myuka bakajya mu bigirwamana bakajya mu busambanyi bakajya mu bujura bugiye butandukanye ngo Imana iri gushaka imitima yanyu kuko ngo nta wiyobora ku isi ngo kandi aho Imana yashakira umuntu yahamusanga mu bupfumu yahagusanga ikagukuramo niba uri uw'ubugingo wahinduka niba uri uwo kurimbuka ntiwahinduka ariko Imana yambwiye ngo aho yashakira umuntu ari uw'ubugingo imukura aho yarari habe habi imukuramo kuko ngo Imana irihagije muri byose kandi ngo nta muntu numwe mwisi umenye ukuntu umuntu ahindurwa umutima niyo mpamvu ngo abantu mukwiriye kwirinda kubona mw'umuntu mwisura mwari mu muziki ngo umuntu ashobora kuva mu byaha gahinduka umuntu ashobora kwiyoberanya ntahinduke ariko ngo mugerageze kugaragaza imbuto nziza kuko ngo imbuto nziza nizo zere ku muntu ahageze naho yicaye aharanira kwirinda ubwo rengo twese turemwe mu mubiri upfa ugakurwa mu mwuka aho ni kukiremwa muntu muri rusange ubwo umuntu utaremwe muri iyi forumire yo gupfa no kurwara abihakane kuko uharanire kuba umwe mu rukundo ndumva nta muntu numwe wakwifuza ko mugenzi we yahohotera undi kubijyanye n'amadini ahubwo twaharanira kuba umwe duharanira gukora ibyiza buri wese mu itorero rye akabuwejejwe muri ryo duharanira kubana mu bumwe mu rukundo rw'Imana mu mbabazi n'impuhwe Imana igirira hagati mu biremwa byayo mwese ngere yo kubaririmbira indirimbo mu gakiza y'ijana na karindwi ngo twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru ese tubyemezwa n'iki dushaka uwo mwuka wera Yesu wawutugeneye dushaka uwo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye Imana irababaye ariko mureke twizere uyu mwuka utagifite uyu mwuka w'urukundo yongera ashaka urukundo kuko ndikumva tugomba kongera gushaka urukundo ariko aha ravuga ngo nubona kutagifite urukundo ngo menya yuko uwo mwuka yabonye kuyoborwa n'umubiri ngo umusabe ngo garuka nawe wamenya aho waguye bwira Imana igaruke muri wowe wamenya haleluya kubera ko Imana ari urukundo ntabwo Imana ikorera mu kavuyo nta nubwo Imana ikorera mu kibi ahubwo ngo buri wese aharanire kwezwa nababwira ngo abantu tuvuga nivuga butumwa aha hantu mwuka wera w'Imana yambwiye ngo mbabwire ngo mwiyeze ku gato na kanini kuko ngo Imana ifite uko ikora ifite uko igenda mu bahanuzi turimo gukora iki gihe ngo tugerageze kwiyeza mu bavuga butumwa tugerageze kwiyeza mu baririmbyi tugerageze kwiyeza abapasiteri duharanire kwiyeza abadiyakoni duharanire kwiyeza kuko ndikumva imbaraga z'Imana zidasanzwe zigiye kumanukira buri muntu wese wamenye Imana ndikumva ubutabazi bugiye kumanuka ku muntu wizeye Imana mu kuri no mu mwuka ndikumva rebo imbaraga reze shine Imana yerika ndikumva irimo kuvugana nanjye akakanya ngo ntagihe cyo gutindana n'abantu ngo nta n'igihe gifite cyo kugira ngo iranzike ahubwo ngo ije kuvuga kandi ije gusohoza ngo kandi reze mora hey shine ngo ni Imana y'ukuri kandi ni Imana y'urukundo ngo ije mwisi gusobanura ibisobanye ngo kandi ije mwisi kunyuranya ibihe buri wese ngo nahagarare ngo dore byaravuzwe cyane abantu banga kumva ngarika iki ni igihe Imana igiye kugaragaza ukuri kwayo bahanuzi muhagarare ku byo mwabwiwe n'Imana mureke kujarajaza imitima mureke kwisuzugura mureke ere semura
kuko ngimana ije kubasobanura ngo dore mwasuzuguwe na benshi ngo dore mwapinzwe na benshi ngo ari kuhagaze kukure kw'Imana ije kumugaragariza ukuri kwayo ngo ntago mukorera ibigirwamana nta nubwo mukorera abantu ahubwo mukorera Imana iri hejuru y'ibintu byose mwisi ngo nimuhagarare kigabo badiyakoni mukore ibikwiriye ngo nubwo mubona ibintu bihindutse ariko ije guhindura ngo kandi ije guhindura impande zose ari mu buyobozi bw'amadini n'amatorero ije guhindura mu buyobozi bw'ibihugu ije guhindura kuko Imana irimo kuvugana nanjye akakanya ntago nirata imbaraga zanjye ahubwo ndirata imbaraga za Kristo umpa imbaraga kandi riri kizera akakanya arimo kumbwira ngo mu bihe biri imbere bito cyane ngo mugiye kumva inkuru z'abantu bari bakomeye bavuye mu bye ariko ngo Imana ije gukora kandi ngo ije kwegeranya uduke tugiye gusigara mwisi turatunga abarimo bizeye Imana ndetse ngo n'abatayizeye yemeye kubagirira impuhwe nibambe kubw'uko bagarukira Uwiteka ngo Imana iragirira impuhwe ushaka impuhwe Imana iragirira impuhwe uwayegereye ngo nimwongere mushaka Imana bigishoboka ko abonwa kuko ngo ibintu Imana irimo kuvuga mu kuri no mu mwuka ije kubisohoza ku manywa na nijoro uwumva arumva utumva azumve ejo ndetse ashobora kumvira mu jambo cyangwa se akumvira ku ntebe yicayeho cyangwa se akumvira mu ngengabihe mwisi kuko ngo ibihe bihaye ibindi ndi kubabwira ngo mube maso cyane kuko nanjye ubabwira ndibwira ikindi cyakabiri uko ndindiriye niko namwe murindiriye uko murindiriye niko nanjye ndindiriye nta babwira ngo mumbaraga Imana yamaye nababwira ngo buri wese yezwe nibyo by'umumaro kwezwa ku giti cyanjye birandeba ku giti cyanjye kuko ninjye wahamagawe ku giti cyanjye umwana wanjye yahamagaye ku giti cye ndetse yavutse ku giti cye mu gihe cye buri wese ngo ni yezwe abana twabyaye baharanire guca bugufi baharanire kubaha ababaruta muri rusange abayobozi b'amadini muharanire kubumwe abibihugu mu bumwe ngo mbese murazana ibyo kuryana biragenda bite navuga ngo impande zose Imana ije kwikorera kuko ngo si igihugu kimwe ahubwo ije kwisi hose ngo ibihugu bisigara bidahuye n'ibibazo ni ibihugu bibaze kandi ngo ubwo nabyo bifite impamvu bisigaye kuko ngo mu mateka hari abavuga amateka hari n'abahamya ibyo babonye ngibyo bihugu birasigara bifite impamvu bisigaye ariko ngo Imana igiye kunyura impande nyinshi mwese ubyemera byemere ubihakana bihakane njewe mbaye nsubitse ubwo ngubwo Imana nishoboza tuzongera tubonane ikindi gihe tuvuga iby'Imana icyo mpagazeho ni ukuvuga iby'Imana yantumye uzabyumva azabyumva utazabyumva azabyumva ejo uzizera zizera uziringira ziringira kandi uzakizwa zakizwa ariko mbabwira ngo uwamenye Imana agasubira inyuma agarure umutima we ku Mana umusilamu mu mwanya we ahagarare kigabo kandi yezwe umurokore nuko umukatolike nuko kuko ngo Imana ntireba amadini gusa ahubwo ireba amategeko n'amateka yakuyoboye buri wese agahembwa bitewe naho Imana imusanze Shalom.